Blog Talk Radio. Nje kwa ikaze bakunzi baradite meni ikiganiro uyu munsi nange turashimye Jean Paul turi kwa kanero tariki ya 16 Nyakanga umwaka wa 2020 uyu munsi tukaba dufite ingingo z'ingenzi tugiye kuganiraho zimwe muri zo ngenzi rero nako zimwe muri zo ngingo rero ni inkuru nziza ya Bwana Barafinda Sekikubo Fred Fred amakuru yatugezeho kuri uyu mugoroba mu masaha ya saa kumi za nimugoroba nuko yari yarekuwe nyuma yaho amaze amezi atanu ashimuswe na urwego rushinzwe ubugenzacyaha mu Rwanda RIB uyu munsi rero akaba yarekuwe akaba araye mu rugo iwe ubuzima bwe kugeza uyu mugoroba ntabwo tuzi uko bumeze cyangwa se ngo tube dufite byinshi dushobora kubabwira ariko tukaba tubizeza yuko tuzabimenya vuba kandi tukazabibatangariza tumaze kumenya amakuru nyayo mu zindi nkuru turi buze kuganira ni inkuru ibabaje y'impunzi mu Rwanda aho ibigo by'impunzi bashaka kubifunga nyuma yaho bavuga ko imfashanyo zirimo kuza ari nkeya cyane ndetse ngo ikigo PAM hari amakuru yuko kidashobora kuzongera kugaburira izo mpunzi ariko badukurikirana hafi aya makuru bakatubwira yuko ari ibintu bishingiye ku nama yabaye mu rugwiro aho bavuze ko izi mpunzi zishobora kwirukanwa noneho ibyo kurya bimwe na bimwe bikazajya bishyikirizwa inzego z'umutekano kandi ibyo bikaba byarabaye nyuma yuko ibigo byose by'impunzi ngo bashaka ko bigira administration ya gisirikare noneho akaba aribo bazajya bamenya uburyo baborienta izo mfashanyo za za PAM cyangwa se zigenewe impunzi bakaziha abasirikare cyangwa se bakazigabanya inzego z'umutekano Pierre Damien Habumuremyi nawe uyu munsi yagejejwe imbere y'ubutabera niba twabwiye ubucamanza nabwo ubutabera nabivuze ko kuva na kera ko mu Rwanda birababaje kumva tubyita ubutabera n'ubucamanza kuko imanza zo barazica zibera ariko kuvuga ko batanga ubutabera byaba ari ukutamenya uko inkiko zo mu Rwanda zikora yagejeje imbere ya Kangaroo Court ibyo no kuburana ifungwa n'ifungurwa mu kanya turaza kureba ibyo bimwe mu byaha aregwa ndetse n'ibyatangajwe na VOA ndetse n'ibyo nawe yivugiye mu gihe cya Youth Connect aho yabwiraga abanyarwanda n'urubyiruko by'umwihariko ko rwagize amahirwe adasanzwe kuba ruri mu gihugu nk'u Rwanda igihugu gitanga amahirwe angana ese uwamuha amahirwe yo kongera kuvuga ahari niko yabivuga ko u Rwanda rutanga amahirwe angana ku bantu bose cyangwa n'ubundi yabisubiramo kimwe na Jean Marie Vianney mbabare ndashaka kuvuga Gatabazi Jean Marie Vianney mu guverineri wa Cinyinkoro akongera agasubira ku kazi yende yabivuga kugira ngo ave kuririya ngo yibamushyizeho ekonomike ariko muraza kumwiyumvira mu magambo ye bwite uyu munsi mu minembwe inkuru ikomeje kuvugwa yuko intambara n'ubundi zakomeje uyu munsi ku manywa kuvana ko ejo mu gitondo mu rukerera ariko abanyamurenge bakavuga ko banejejwe n'uko uyu munsi wagiye kuko ngo bashoboye kugarura inka zabo nyinshi ayo rero namwe makuru turi buze kuganiraho mu kanya katarambiranye
Nongeye kubaha ikaze mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu mugoroba. Nk'uko nari maze kubabwira rero, inkuru ya mbere inejeje ndetse ni inkuru ya Barafinda Sekuru Fred. Ntari butindeho kuko turacyashaka kumenya amagara ye uko ameze, umugani w'Ikirundi, nyuma yuko avuye mu maboko ya Ribu yamushimuse hashize amezi atanu, hari mu kwezi kwa kabiri. Uyu munsi rero nibwo twamenya amakuru ko yasohotse. Ntabwo turi buze gutangaza byinshi uretse gusa kumenyesha abantu ko iyo nkuru yatugezeho masaha ya saa kumi, yuko Barafinda Sekikubo Fred, umukuru perezida w'ishyaka Ruda, yafunguwe cyangwa se yagaruwe muhira n'abari baramushimuse. Ngise gushimuta kuko ntitwigeze tumenya yuko afite manda d'arrêt cyangwa se arrest warrant, ahubwo tukajya kumva umugore atabaza avuga ati bamushimuse, bamutwaye, ntabwo tuzi bamujyanye, n'ibindi n'ibindi. Urera amakuru ku bakunzi ba Ruda ndetse n'abakunzi b'uburenganzira bwa muntu n'abandi bose bamutabarije. Uyu munsi ni inkuru inejeje ko yasubiye mu rugo. Amakuru arambuye rero cyangwa se arenza yo ngayo tuzayagarukaho mu minsi iri imbere. Ndagira ngo ngaruke kuri iki kibazo cy'impunzi. Nari nababwiye yuko hari ingorane abaturiye zimwe mu nkambi z'impunzi bafite, kubera yuko hari amakuru avuga ko bashaka kuzabasenyeraho ziriya nkambi, bababwira ko imfashanyo zigiye kurangira. Amakuru yandi ariko akatubwira yuko ibyo ari imitwe ya guverinoma ya Kigali, kuko inama yarabaye ivuga ko ziriya mpunzi bimwe mu mfashanyo zifashishwa bishobora koherezwa ahandi mu nzego z'umutekano. Bikaba ariyo mpamvu rero bahisemo gushaka ko ba administration ya biriya bigo by'impunzi yahabwa abasirikare. Ibyo ndetse ngo bikaba byaratangiye, ariko by'umwihariko hakaba hari inama iherutse kuba mu kigo cy'inkambi ya Kibuye. Iyo nkambi nako muri iyo nkambi bakaba baravuze ko bagomba gutangira gutekereza ku bizakurikira, kubera ko imbere atari heza. Hari ku itariki ya cyenda z'ukwezi kwa karindwi muri uyu mwaka ngo hahoze kuri leta ku Kibuye, nibwo ahari bahamagaye ngo ubundi basanzwe bakorera amahugurwa ya komite y'inkambi. Ayo rero mahugurwa ngo akaba bari bazanye abashyitsi nako batandukanye, harimo umukuru wa HCR muri Karongi ngo nubo bita Chief Francis, bazana no mu camp manager wungirijwe n'uwitwa wari umwungirije nako witwa Robert. Hakaba kandi n'abahagarariye ngo ikintu cya protection muri NHR, ndetse ikitangaje nuko umuyobozi wa RIB nawe yari ari muri iyo nama. Manuel rero niwe watangiye kuvuga abwira abayobozi inshingano zabo, noneho aza kubabwira yuko ibyo bagiye kubabwira ari ibintu bakwiriye gutangira kwitegereza kuzashyira mu gikorwa, harimo nko guhuza impunzi n'izindi nzego zikora mu nkambi zirimo n'iz'umutekano. Ibyo rero ngo harimo nk'ibikorwa by'inkambi ndetse no kuzajya bashaka impunzi ko ziza mu manama ya hato na hato, cyane cyane ku mutekano wabo. Chief Francis rero niwe wafashe gufata ijambo nyuma yaho, avuga yuko impunzi zigomba kwigira, kubera yuko hari ikibazo cy'uko imfashanyo ishobora guhagarara ngo ahubwo ngo birememo icyizere. Impunzi mu magambo zavuze ndetse n'amakuru yacu atugira, bavuga ko ngo muri uku kwezi kwa cyenda birashoboka ko ngo impano cyangwa se imfashanyo babahagaze itazongera kuboneka, ndetse bakanavuga ko na HCR n'amafaranga batanga n'ibindi bikoresho bafasha impunzi ngo ashobora kuzahagarara byose mu kwa cyenda. Urabyumva, PAM na HCR nabyo ko bishobora guhagarika. Ariko noneho ngo bakabaza ngo se mwa mpunzi mwe muzashobora kwibeshaho ibyo bikoresho byose nibihagarara? Muri ibyo ariko ntiyagarukiye aha ngaho, yavuze ko ngo hari uburyo ngo imiryango iza mu Rwanda kuza gufasha aba impunzi
ngo atari imiryango igomba kubafasha kugeza igihe ngo igeze iteka ryose, ahubwo akaba ari ibintu bagomba kubafashisha by'igihe runaka ariko bikarangira. Mwibuke ko bariya abantu ari abantu bava muri Congo, ntabwo ari abantu b'Abanyarwanda. We barashaka kubafata nk'abantu b'abadeplace. Namwe rero mwumve icyo iyo administration, kandi nk'uko nababwiye ndababwira ko nyuma y'iriya nama ndetse n'izindi zabanjirije mu muri presidence ndetse no muri polisi, bavuze yuko hagomba kureba uburyo ziriya mfashanyo zajyanwa ahandi, ziriya mpunzi ngo zikazajya zihabwa amafaranga na Kongo amafaranga y'ubude, niba ari ubudehe biriya bintu bya mubyizi bya nyakabyizi bya buri munsi, ariko yuko batazongera guhabwa imfashanyo, ahubwo ngo hari ibintu by'ibishanga n'imirimo itandukanye, murabyumva ko ari bya FPR, ngo bazohereza zijye guhinga, niba bazajya banahembwa bazajya bahembwa muri ubwo buryo. Ngo ntabwo mugomba no gutangira gutegereza yuko PAM zibahagarikira, ahubwo mutangire mutekereza aho muzajya mukora iyo mibyizi. Ndagira ngo mbabwire ko iyo mirima bariho bavuga ko ngo iri hafi, nk'uko bababwiye muri iyo nama yuko hari imirima iri hafi bagomba gutangira kwerekeramo bagashaka mo akazi. Iyo mirima rero baratubwira ko turatangiye iperereza kujyanye n'iyo mirima yuko ari ya FPR, bashaka kugira ngo bazajye batangira guhengamo n'ibyayi n'amakawa. Ibyo ngo bikaba ari ibintu byaje nyuma yaho Kagame yagiye muri za Karongi akavuga ko amakawa ya hariya ku Kibuye yari meza ariko adafatwa neza. Babwira ko imirima ngo iri hafi, nk'uko nari maze kubabwira, avuga ko iyo mirima kandi ishobora kubatunga bakarekeraho gukomeza gutega akimuhana. Abo ni abantu b'impunzi b'Abanyekongo baratangiye kubateguza yuko bakwiriye kugana iyo mirima ya FPR bagahinga. Inkuru ibabaje kurushaho rero ni uko atari muri iyo byo bishanga cyangwa se mukawa gusa bagiye kubikorera, ahubwo bavuze yuko bashaka yuko aba baturage bazajya muri iyo mirima, ababyeyi n'abagabo, abana bakiri batoya bakerekezwa mu yindi mirimo yo guteza imbere umutekano w'igihugu, ndetse mu byo batsindaga harimo igisirikare na polisi. Murabizi ko babikoze kuva kera, ndetse benshi mu barinzi umukuru w'igihugu n'abagiye bava muri ziriya mpunzi abo ngo batashaka ko barenga umwaka wa kabiri. Abo rero nibo bashaka kureba nako bakomeje gutagetinga, bari bibaza ko bashobora kuzohereza ababyeyi babo muri gukorerwa ibintu by'ubucakara mu bigo bya FPR Inkotanyi, mu makawa, mu byayi n'ahandi, abana bakiri batoya bakoherezwa mu gisirikare, gutozwa gisirikare aho tutazi umugambi wabo niwe bajyanwa hehe, ibyo nabyo n'ibindi. Kandi bakabwira ko ariho bazabaho neza kurusha uko bariho, ngo bamenye ngo uburyo bashaka bwo kwigira. Kwigira rero ngo babitinzeho cyane uwo mu Chief Francis n'uwo muntu uhagarariye RIB muri ako gace, nawe yari ahari. Impunzi rero tukaba tuboneye umwanya kugira ngo tuzitabarize, ndetse ntabwo bigarukiye ahangaha, turagira ngo tubwire n'abandi badukurikiye bari mu nkambi zitandukanye, kuko nababwiye ko ubu aho tuvugira batangiye gushaka aba administrateur ba gisirikare, aba basirikare aribo baza gukurira izo mpunzi kugira ngo bazabanze bashonjeshe, nyuma yo kubasonzesha noneho bashyire mu mugambi ibyo bateguye. Iyi ntabwo ari inkuru ivugwa rimwe, ariko tuzayigarukaho nuko twashoboye kumenya umugambi barimo gucurira izo mpunzi, ndetse nubwo tuvuze iby'inama ya Karongi gusa, ariko muri za mahama n'ahandi hose ibi byaratangiye kandi bizanakomeza. Inkuru iteye kwibaza cyangwa se ni inkuru navuga ko yakabaye ariyo nkuru nyamukuru uyu munsi mu Rwanda yanditswe mu binyamakuru bitandukanye mu Rwanda, ni inkuru ya Pierre Damien Celestin, mubabarire, Pierre Damien Habumuremyi wagiye mu rukiko uyu munsi, yahoze ari premier ministre w'u Rwanda ariko ubu akaba
abarizwa muri kasho uyu munsi akaba yagaragaye ndetse ari muri pandagari ya polisi iriya modoka itwara abanyururu ajya kuburana ibintu byo gutanga sheke mpimbano. VOA yakoze reportage cyangwa se yakoze inkuru uko uyu wahoze ari umuyobozi yaje mu rukiko. Reka tubanze tuyumve mbere yuko tuza kureba ibindi bishamikiye kuri rifungwa rya Pierre Damien Habumuremyi. Ayo mu karere k'ibiyaga bigari tubehere mu Rwanda aho wahoze ari ministre w'intebe Pierre Damien Habumuremyi yagejejwe imbere y'urukiko rw'ibanze rwa Kacyiru aburana ku ifatwa n'ifungwa ry'agateganyo. Ubushinjacyaha bumurega icyaha cyo gutanga sheki itazigamiye n'icyaha cy'ubuhemu, ibyo byose arabihakana nk'uko tubibwirwa na Assumpta Kaboyi wari uri mu rukiko. Bwana Habumuremyi yagejejwe ku rukiko rw'ibanze rwa Kacyiru mu gihe cya 3 za mu gitondo. Yaje mu modoka ifunze hose isanzwe itwara abagororwa ba Ribu, yarimo inyuma yambaye kostimu ifite ibara ry'ivu afungishije amapingu ku maboko. Yari kumwe n'abapolisi bari bamurinze n'abandi benshi yasanze ku rukiko bari bashinzwe kwereka abantu uburyo bicaramo batandukanye birinda ikwirakwizwa ry'icyorezo cya virusi ya corona. Habumuremyi Pierre Damien wabaye ministre w'intebe w'u Rwanda kuva mu 2011 kugeza 2014 aribwo ibyaha birimo icyo gutanga sheke zitazigamiwe n'icyaha cy'ubuhemu, ibyaha akekwaho kuba yarakoze mu mwaka w'2019 ari umuyobozi wa kaminuza yashinze ya Christian University of Rwanda. Bwana Habumuremyi usanzwe ukuriye urwego rushinzwe intwari z'igihugu mu Rwanda yaburaniye ku rukiko rw'ibanze rwa Kacyiru ku ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo. Ni urubanza rwitabiriwe cyane n'ibitangazamakuru by'imbere mu gihugu n'ibikorera hanze. Ubwinshi bw'abanyamakuru bari bitabiriye iburanisha bwakuruye impaka mu rukiko. Abunganira Pierre Damien Habumuremyi basaba ko umukiriya wabo yaburanira mu muhezo. Basobanuye ko ibyaha Habumuremyi akurikiranyweho ari ibyaha bisanzwe, ariko urubanza rwe rwamamajwe cyane mu bitangazamakuru kugeza no kuri radio y'igihugu. Ababunganizi bagaragaza ko hari ibinyamakuru bimwe bisa n'ibyamaze gucira urubanza Habumuremyi, bagahera habemeza ko mu kwiregura kw'imbere ya kamera ataba yisanzuye. Abavoka babiri bunganira Habumuremyi banavuze ko umukiriya wabo afite ikibazo cy'uburwayi bw'umutima ko atabasha kwisobanura za kamera zimwuzuranyeho. Ubushinjacyaha bwasobanuye ko nta mpamvu urubanza rwajyanwa mu muhezo. Ubushinjacyaha bwasabye ko niba Habumuremyi afite ikibazo cy'ubuzima yasaba isubikwa ry'urubanza akabanza kwivuza. Izi mpaka zatumye inteko iburanisha ihagarika urubanza ijya kwiherera ngo ifate umwanzuro. Nyuma y'isaha irenga umucamanza yinjiye mu cyumba cyaburanishirizwagamo, umucamanza yanzuye ko urubanza rugomba gukomeza kuburanishwa mu ruhame. Ubushinjacyaha nibwo bwahawe umwanya kugira ngo buvuge ibyo bushinja Habumuremyi busobanura ko bumukurikiranywe icyaha cyo gutanga sheki zitazigamiwe n'icyaha cy'ubuhemu. Bwavuze ko Habumuremyi nka perezida n'uhagarariye kaminuza ya Christian University of Rwanda hari sheke zigera kuri 6 zifite agaciro ka miliyoni zirenga 170 yagiye aho abantu banyuranye bajya gushaka amafaranga muri banki bagasanga nta faranga afite kuri konti ye cyangwa iya kaminuza. Ubushinjacyaha buvuga ko Habumuremyi hari isoko rya miliyoni 12 n'igice yatanze byo kugura mudasobwa 20 rwiyemezamirimo agasabwa gutanga ingwate ya miliyoni 10, ariko nyuma yo kugemura ibikoresho ntiyasubijwe ingwate yari yatanze ntiyanishyurwa amafaranga yari yakoreye. Ubushinjacyaha bwavuze ko rwiyemezamirimo yishyuye miliyoni 5 gusa ntiyasubizwe n'ingwate ye ingana na miliyoni 10 yari yatanze. Aha akaba ariho bahera bavuga ko Habumuremyi yakoze icyaha cy'ubuhemu. Ubushinjacyaha busobanura kandi ko Habumuremyi mu bugenzacyaha no mu bushinjacyaha atigeze ahakana sheke yagiye atanga, ndetse ko yemera ko nta n'amafaranga yari kuri konti. Ubushinjacyaha bukemeza ko Bwana Habumuremyi yavugaga ko bitari ngombwa ko izo konti zigira amafaranga kuko sheke yazitangaga nk'ingwate mu byo bita mu Gifaransa garanti. Habumuremyi ahawe umwanya wo kwiregura yavuze ko abo bakoranye bose yaba abo yatse amafaranga yaba bagemuye ibikoresho kuri kaminuza bose bagiranaga amasezerano agaragaza uburyo azagenda bishyuramo. Yasobanuye ko yongeye kwandikira ba rwiyemezamirimo bakoranaga abasaba ko bakongera gukorana andi masezerano kuko atari yabashije kubona ubwishyu kubera icyorezo cya COVID-19. Maitre Kayitare Jean Pierre umwe mu bunganira Habumuremyi yabwira urukiko ko Habumuremyi akwiriye kurekurwa, hanyuma ubushinjacyaha
Gisagara bukurikirana Christian University of Rwanda kuko ari amafaranga yose atayashyiraga mu nyungu ze bwite. Yasobanuye ko nta kintu na kimwe kigaragaza ko umuremyi yari afite ubushake bwo gukora icyaha. Ubushinjacyaha bwasobanuye ko bigaragara neza ku ishuri ari ibyaha umuremyi kuko afite imigabane ingana na 60% umuhungu we akagira 30% naho umuyobozi wa kaminuza akagira 10%. Bivuze ko kuba ari umunyamigabane mukuru bisobanura inyungu yari afite mu gutanga izo sheki, bityo bumusabira kuba yakurikiranwa afunzwe by'agateganyo mu gihe cy'iminsi 30 mu gihe bugikomeje iperereza. Habumuremyi yasabye urukiko ko rwamurekura agashakisha uburyo yakwishyura ababereyemo amadeni. Yavuze ko iyi kaminuza ifite aho yatanze ingwate muri banki kandi umwenda usigaye muri iyo banki akaba ari muto cyane. Yasabye urukiko ko rwamurekura akajya kugurisha iyo ngwate yari yaratanze muri banki akishyura banki amafaranga yari asigaye akishyura n'abandi bose abereyemo imyenda. Yabwiye umucamanza ko ibi byashoboka mu gihe yaba adafunze, bityo ko mu gihe yaba afunzwe nta myanzuro y'inama y'ubutegetsi yabaho. Habumuremyi yavuze ko atari umuntu wo guhunga ubutabera, yaba ari ubushinjacyaha cyangwa ubugenzacyaha igihe bwamushakishaga bwaramubonye kandi yijyanye. Yavuze ko pasiporo yifitwe n'ubushinjacyaha hamwe n'ubugenzacyaha ndetse na telefone ye bayitwaye. Uyu wahoze ari minisitiri w'intebe Habumuremyi yanongeyeho ko afite uburwayi bw'umutima kandi ko afite ikibazo cy'ijisho bamubaze, ndetse akaba yagaragaje impapuro zo kwa muganga ku buryo agomba gufata umuti umunsi ku munsi. Yavuze ko ijisho risaba gukora isuku cyane kandi aho afungiye iyo suku ikaba itagaragara. Byongeye kandi yagize ati habazwe ijisho rimwe kandi asabwa kuzajya kubagisha irindi, bityo ko mu gihe cyose yaba afunzwe ibyo byose bitashoboka. Maitre Kayitare yavuze ko Habumuremyi nk'umuntu wagiriwe icyizere n'igihugu kugeza ku mwanya wa minisitiri w'intebe yari akwiye gukurikiranwa adafunzwe. Yavuze ko kumufunga ari ukwimana amahirwe yo gushaka amafaranga yo kwishyura abo kaminuza yayoboraga ibereyemo umwenda, nabo ubwabo bikaba ari ukubima amahirwe yo kwishyurwa. Ubushinjacyaha bwavuze ko kuba Habumuremyi yaragiriwe icyizere n'igihugu bidakuraho ko yakurikiranwa, bwashimangiye ko ahubwo ibyo yakoze bitari bikwiye ku muntu w'umuyobozi, aho bwavuze ko busanga ari ibintu bikomeye kuko abarimo gukoresha icyizere yagiriwe n'igihugu mu nyungu ze bwite. Bwavuze ko kumurekura bidasobanuye ko azishyura ababereyemo umwenda, ahubwo ko bazakomeza kuririra mu myotsi. Ubushinjacyaha bwavuze no ku ngingo yo kurekurwa kuko arwaye, busobanura ko muri gereza abantu bavurwa. Bwongeyeho ko Habumuremyi yarezwe kuva mu kwezi kwa kane uyu mwaka agahabwa igihe gihagije cyo kwishyura nabikore, rusobanura ko arekuwe ubu atari bwo yabasha kwishyura. Nyuma yo kumva impande zombi, urukiko rwavuze ko ruzatanga umwanzuro ku gufungwa cyangwa gufungurwa by'agateganyo kuri Bwana Habumuremyi Pierre Damien ku itariki ya 21 z'uku kwezi isa kumiza nimugoroba. Asumta Kaboyi, Ijwi rya Amerika, i Kigali. Kuko namaze kubibabwira rero muri ganiro cyangwa biriya bintu Kagame ajya ateranya ngo byitwa Youth Connect, hamwe ajya ateranya urubyiruko, ndibaza ari hahandi yari yarabwiye urubyiruko rw'abana bakomoka ku babyeyi b'abahutu ko bagomba kujya basabira imbabazi, bazajya basaba imbabazi ibyaha ngo byakozwe na base. Aha niho rero ntabwo ari umunsi umwe, ntabwo mvuga ko ari umunsi umwe, niba ari naho ntabwo mbizi, ibyo sinabirebye, ariko ni muri iyo forum aribwo na Pierre Damien Celestin, Marco kugira akomeza kumwita Celestin, nuko nawe yitwaga Pierre Celestin Rwigema, ariko we ni premier ministre utari muri bibazo. Ntabwo ari we nshaka kuvuga, ndashaka kuvuga Pierre Damien Habumuremyi, mbabarire. Pierre Damien Habumuremyi akaba yaravugiye muri iyo muri Youth Connect ababwira ko aha icyizere urubyiruko, arabwira ati mwebwe mugira amahirwe kuko kandi nabyo birajya gusa n'ibya Kagame. Urumva Kagame hariya niho yavugaga ati mujye musabira imbabazi ibyaha bya ba bene wanyu na ba mama wanyu na ba papa wanyu. Damien nawe umwe ruturutse bukuru ajya mbere ya Youth Connect narabwira ati tekereza genocide yabaye abantu mukaba muhabwa amahirwe angana, yabwiraga abandi n'urwo rubyiruko. Nyibaza uyu munsi bibaye akongera akavuga ayo magambo, ariko reka tubanze tumwumve bititwa amagambo yanjye, noneho tuze tubone kubiganiraho. Namwe mundebere miliyoni y'abanyarwanda b'abatutsi barishwe,
ababarokoye baraje bakavuga bati mwese no kunamura icumu buri munyarwanda wese agomba kuba umunyarwanda buri munyarwanda wese agomba kugira amahirwe angana kuba ku bunyarwanda abatuye igihugu cyose bagasaranganya ibyiza by'icyo gihugu ndasaba kugira ngo mubanshimirire mu magambo ya Habumuremyi Pierre Damien aravuga ngo murebe namwe aba bantu ukuntu bagira umutima wa kimuntu urenze no kuwa kimuntu baje nyuma yaho bene wabo nicyo atavuze bene wabo bapfuye miliyoni barangiza bakavuga ngo dusaranganye ibyiza by'igihugu bagaha abanyarwanda mu magambo ye ngo ibyiza bingana ubu koko Habumuremyi yabivugaga bivanye ku mutima yarazi ko abanyarwanda bahabwa amahirwe angana cyangwa se uyu munsi uramutse umubwiye ngo abisubiremo yabisubiramo arashobora kubisubiramo uko nabivuze muri introduction kubera ko uwashaka kunezeza numwe azi ko ari utanga ubutare reka mbabwire note kuri iyi ngingo nayifasheho note cyambere uyu munsi namubonye yarafite akanya mu maso yasekaga wabonaga ko atafite atijimye nubwo yaje amanuka mu modoka bamanamaniye mu kimodoka yambaye amapingu ku maboko agenda amanuka nta kindi kintu kimuha support kandi ari mu kimodoka cy'igi pickup ntabwo ari van ariko ku rundi ruhande wakumva amagambo yavuze ukumva ko ibyo byose nawe arabizi ko ibyo yavugaga ari ibinyoma nubwo ntavuga ko yavuze mbere y'aho bavuga ko hoteli ye ihurirwamo n'intera hamwe yari hakora amanama yo guhemukira igihugu ariko arabizi azi ko abanyarwanda badafite amahirwe niba nabizi ko yenda yumvaga ko kubera ko we yabonye uko yubaka hoteli akumva ko abandi abanyarwanda bafite amahirwe n'ukwikunda n'ukutareba no kutahumura amaso ngo arebe mu gihugu ibyo yasanzemo cyangwa se ibyo yabonye igihe ari na ministre ngw'intebe jewe nawuze ndeba umwana avuga ngo kuri za Twitter yagiye yandika byinshi cyane avuga ngo birakwiriye ko ngo barakwiye gukonsidera ngo kubera ko ngo ari muri covid ngo 19 ngo amafaranga ngo yayavana hehe ngo yavana hehe amafaranga ngo gusa ngo leta ngo ntiyagombye no kumuguriza ibyo ni igihe nabona ko ari nka naivete kuko ibyo ni igihe uvuga uti mu Rwanda harimo bose nk'avuga ngo bibeshye biriya bintu nta logique birimo ukagira ngo nicyo cyonyine mu Rwanda biriya babakoreye kita making a sense cyangwa se kitumvikana ibyo rero bikanyereka ko swata navuga se ko ari ukwikunda navuga ko ari ukubera ko batigeze bareba ibyagiye bakubandi bataherutse no kumva se niherutse kwa kuri mirongo badasubira inyuma bavuge bati noneho se Rujugiro we ibyo bamurega yari yarabikoze ese asi na Paul Rwigara we yari yarabikoze mirimo se ibyo bumve ejo bundi babona ko yari afite n'imikirize y'urukiko rw'ikirenga ukavuga ngo ariko ngo covid ngo muri covid kuko ntibakwihangana we muri covid ntibakwihangana tamwe nko kuvuga ngo bibeshye bari gukonsidera covid ibintu bashyiramo consideration biri logical nibi kinasanze navuze nise uyu mwana ni ukwikunda ni ukudasobanukirwa ni ukwireba gusa kumva ko kaya se iri inike ntaho nta bandi bantu bagiye barengana mbere cyangwa se hari bakanga nko kwibaza ko bo aba mbere bo bagombaga kuba hari babi ibyo byababayeho byari bikwiriye no ni ikintu nanjye ntashobora kumva yaratwitinze ibintu byinshi cyane ariko akavuga ati covid nibyo koko hari impimbano ariko murebe ninde ufite amafaranga ibyo se kagamara bireba
ibyo arabireba. Ubu se kubera iki noneho aho ngaho abanyarwanda ko ariyo mpamvu ubona dukomeza kwibaza ikibazo dufite tudashobora gusobanukirwa n'impamvu Kagame ageze n'uyu munsi? Ni gute wabona nk'umwana uzi yenda abona umwana muri horere na Pierre Damien nabo barabyemera ko bakoze amakosa, hari abandi batigeze banakora n'amakosa batanabyemera kandi koko batanayakoze. Abo ngabo bagiye muri gereza, abandi barapfuye, abandi barahunze, ibyo imitungo yabo yarambuwe. Logic. Icyo gihe utangiye kuvuga rero ngo ibyacu ngo mwagombye gufata consideration itandukanye, ni ukuvuga ngo ni ya selfishness mu Banyarwanda ituma utareba yuko ikibazo ufite ari ikibazo cyabaye no kubandi akarengane kabaye akarande hirya no hino, ko atari ukubera ko ari icyaha mwakoze gusa, nuko hageze yuko mufungwa. Kubera ko ntabwo niba mu Rwanda ushaka kumenya bakwiriye gufunga kubera ubwambuzi, kubera ruswa, kubera akarengane cyangwa se gukora ibintu byo guhuguza ibya rubanda. Aba no muri FPR wigeze wumva abakadere ba FPR bakorera Kagame amubusahuzi bigeze hari icyo bakorwaho? Icyo wagomba kuva gusaba kuvuga uti natwe byatugezeho, twari tuzi ko bishobora kuza, ko twari tuzi ko ari uyu munsi, none kabaye. Nta kindi aho kumva ko kayanya itandukanye, ntabwo ari byo. Ni iyo mikorere, ni modus operandi ya FPR kuva yatangira, yewe ku buryo bamwe barimo bitwa bakarimba bayifashije FPR inkotanyi kuva kera bagiye basubira mu Uganda hakiri kare cyane, hakiri kare abashoboye kubatahura hakiri kare. Ugatekereza ko ushobora gutera imbabazi, ufukose ushobora kurekura cyangwa gusubiza ibyawe, birashoboka nk'uko Jean Marie Vianney Gatabazi byamubayeho kubera yenda uburyo wacinye inkuru, ariko ntabwo ari kubera logique, ntabwo ari kubera justice, ntabwo ari kubimeze. FPR ntabwo ishaka abantu bigenga mu bucuruzi bari independent cyangwa se independent bigenga ku bucuruzi, bashobora kubona amafaranga bakazamuka bagatera intambwe batari kumwe nabo, badakozeshe badasharinze n'amabisi byose, kompanyi za telefoni bagomba kuba bafitemo ukuguru. Wese uravuga ngo universite yanyu yenda barayihombeje, uzi ibyabaye kuri universite ya Gitwe? Uraye neza Gerard Rihe ntari muri gereza? Rekamve ku bya Gitwe, ibyo nabyo byagiye bivugwa kenshi, byagombye gutuma nyine abakurikiranira hafi by'universite ya Habumuremyi Damien bagombye kuvuga ati dufite urugero, dufite president, twarabibonye uko babigenza, ubu natwe umunsi ni twebwe. Fata Padiri Karekezi wa Inateke, Padiri Karekezi Dominique wazize ubugizi bwa nabi, icyo batongeyeho ni ukuvuga ngo ni ubwa FPR. Yewe na article gihe cyanditse cyaravuze ngo harimo urujijo hagati y'ubugizi bwa nabi ngo n'uburwayi, babaga batarasobanukirwa n'icyabaye baza kubimenya nyuma, baza kubitwistinga nyuma. Ariko mupadiri Karekezi Dominique wari uyoboye iyi Inatec, ubwo nawe ndaho ndashaka kugerageza gusa kujyanisha n'amashuri, yenda mve mu zindi comparison kugira ngo n'abandi batekereze ko ibyo umuntu wese ushobora gukora akantu bavuga ngo yigengaho FPR itagahaye umugisha cyangwa itakarimo ntibishoboka, nta kintu ashobora gutunga, n'inkoko n'urusenda twarabivuze inshuro nyinshi. Reka mbigarukeho ku bya Nyirangarama, tubabwira uburyo hariya kuri Nyirangarama batakundaga nuko imodoka ziparika kubera agatogo, ariko ntabwo ari kari agatogo bashaka kubera urusenda. Nabivuga kenshi cyane ko yageze aho aravuga ati ngiye korora imbwa, ngiye kuyashirira imbwa, genda hari izo ntibazazigeramo. Ariko bibagirwa ko nabihozagara nawe yaragiye kwikorera ubucuruzi cyangwa se ubworozi bw'ingurube, ariko nabwo barabamwirukanyemo. Ntibibaho hariya igihe utarimo kissing ass, ntabwo bishoboka ko wakora ubucuruzi muri cya gihugu. Padiri Dominique Karekezi arapfa, wumva ukuntu ari ibintu badashobora no guhisha bimeze nka za Autriche. Hari mu kwezi kwa munani umwaka w'2015
amakuru avuga ko mbere yuko apfa yari rector wiriya université inatek yahembwaga miliyoni imwe y'amanyarwanda baramwica kubera uburyo yari afite administration iri hazamura ibintu bibi burezi ariho genda yagura imiryango baramwica hashize amezi abiri nibwo professeur Gwakabamba bamujyanye yo rector nawe wahoze yari Butare nyuma yaho akaba na ministre infrastructure nawe baravuga ko ari ugiye gusimbura Karekezi icyo gihe umutwe cyangwa se imitwe bari bakoze yari imaze kugaragara icyo biciye Padiri Karekezi Dominique tabamusabira bamuha kontra guhembwa miliyoni eshanu ntabwo yarajeje kuzahura ibyangiritse yaraje kugira ngo ahombye kiriya kigo nicyo FPR yashakaga ko bahombye kiriya kigo cya Inatek atangira guhembwa miliyoni eshanu yamaze imyaka ibiri urumva ayo mafaranga n'abanyeshuri ntibayinjizaga bavuga ko hari ibibazo bidashobora gukemuka aragenda avaho ngaho asimburwa n'uwitwa Eshide Karuranga malheureusement cyangwa se sinshobora nta kintu cyiza mfite ndi bumuvugeho ambabarire n'abandi bambabarire Karuranga abari ujya kumusimbura avuga ko muri priorite mu bimuzanye mu kihutirwa avuga ko hari ari inyubako ziciriritse agiye ngo arizo agiye kuzahura icyo kintu cyambere yavuze agiye hari ya ikibungo ariko avuga ko n'izeme ry'uburezi naryo zarizamura hashize imyaka ibiri nawe ubu ari muri gereza hari somo barebo kwa Habumuremyi babavana muri ibi ngibi ari Inatek ari ibyagitwe yewe na iyereka mudushatse twayivuga muri yereka buriya we uretse ko yakomplayinze akajya kumu umusenateri ariko nawe ntabwo yadakomplayinga ntabwo yari gukora iby'ubutabera bwo Kagame nabona ko yitwaye neza kavuga ati ndabyibutse ko ari wowe ufite ububasha kuri buri kintu of course bazamubabarira genda bamuse n'indi mitungo myinshi irenze yari afite ibyo birashoboka cyane urumva ya hoteli bagiye kuyigurisha izo ngwate bavuga za muri moteli buriya araza kuyigurisha avuga ko arasigaye amafaranga makeye ariko nta kindi cyamurengera araza kugurisha asubire kwisuka arusha no kubona akazi nkibaza rero ahantu ngirene yicaye ubu ari usigaye usinya inzandiko za Ines Mpambara nize icyo arimo gutekereza ubu ngubu akumva ko ari safe yarebye iriya modoka imanura Habumuremyi kuri ya rukiko eja kongera gafata ikarama akavuga ati gendi powerful umuntu ushobora kuba beshejweho gusa nuko Kagame yaramutse nabi ibyo bishobora kurangira kandi akamushyira muri gereza imitego bamutega nkuko bamuri cyavuga ntabwo ari bisaba kuba abicyo wakoze wowe bisaba icyo bo bagushakaho kandi bakakigeraho baragenda muri ibyo biro byanyu bakibamo n'amadosi byose ejo ukabisanga yenda mu itangazamakuru cyangwa se bagakora n'ibindi kuri expose n'akantu gato gusa bapfa ko gusa batakwishimiye ari ngirene ari nabo bose bakavuga ngo bafite ngo ubutegetsi abandi ngo ngwino urebe ngo turatashye tugiye mu gihugu cya ngo tuyikorere igihugu ntabwo mvuga ko ubutabera butagomba gukora gusa kuri iyi kesi ya Damien wenda bizi neza ko ari ibintu bijyanye na competition yumvaga yenda akavuga ati reka ngende hariya ngende nge kujya mu ishuri nakonje mu mashuri abareyo nihisha ntibikunda ubu rero abantu bashobora gukora ubucuruzi nyine ni nkabo bo muri yerka bakomplayinga abanshuti manase nafite ishuri icyo nta kibazo bafite uburyo babigenza genda bafitemo na za shares buri muntu wese uri mu myanya nona agatekereza ko we nta kizamugeraho
yaba ari mu nzego z'umutekano ari ba Dani ari abo ba Murasira ba Kazura ntigihe gusa kuko ugomba kugenda ureba ukavuga utari kubona abanjirije bari hehe Nyamvumba ari he Kayumba ari he Sam Kaka ari hehe abo bose Kayunga ari hehe abanshi ibyo byose nibyo kugomba kubanza ureba ukavuga uti ugatubere yuko utumira abantu ngo bampaye promotion ngeka ngaho champagne ama whisky byose mukaza ubanze urebe abusimbuye boss ha exception kandi noneho umenye koko niba yari position ugomba kwishimira none igiteye ubwoba kurusha ikindi rero mu minsi yashize twabonye umuntu wanditse avuga ngo yandikiye abadepute asaba ko bazana ubwami uyu munsi inyandiko yindi yakwirakwiye iyo yari serie kuruta ya indi ya mbere iyi impamvu iri serie kuruta ya mbere yayihaye kopi buri kigo cyose cya leta n'abanyonzi n'abantu bahe bose bafite kopi pour information ari umuntu twaganiraga wayinyohereje bwa mbere avuga ati iyo bayihaye n'indaya ati n'abantu bose bakora no mutuzi twose n'abasharpentier ati bayitanze ati kandi ibingibi ntabwo ari gusa umuntu yari mu Rwanda icyo yashaka kuvuga nuko bariho batanga abagabo ntabwo ari byahindi yo kuvuga ngo nahaye parlement ngo parlement yabisuzuguye nuko buri kigo bagihaye ndakiza abobulije nacyo kuvuga ngo ibintu tugomba kubiganiraho barashaka Kagame aba umwami ese harya umwami umugani w'abandi icyo atari cyo ni iki mu bwami icyo ashaka adafite ni iki ariko mbere yuko tujya kuri ibyo ninde uzavuga ngo oya muri aba bose ninde uzavuga ngo oya ni Nyirakigage se ni Ngirente se ni Murasira se muri Minadef ni Kazura se ukuriye ingabo aba bo turabizi ko aho kugira ngo barahirire itegeko nshinga barahiriza kubaha umukuru w'igihugu noneho ejo bundi ho tugiye kubona rurangiza umukuru w'idini rya kisilamu wahoze ari umukuru umuyobozi w'idini rya kisilamu ubwira abantu bose ku Imana wamaze kariyeri yose yarabwiraga abantu ku Imana ari isubizamo umwuka abantu cyangwa se rizongera kugarura ubuzima ariko we yavuze ko Kagame asubiza ubuzima mu mirambo kwa zura bapfuye of course ntabwo ari byo kuko uyu mushehe arabizi ko Rutagambwa yapfuye kandi Kagame ntabwo amuzura arabizi ko Asteria nyina wa Kagame nawe ntabwo yashoboye kumuzura kandi yarapfuye ariko ni ikikwereka ko aho bageze basimbuka bageze bageze bumva ko bagomba kuba aribo bagaragara ko bamushimiye cyane bihe n'ibindi bibabaje cyane kuba kuhazaza ku Rwanda arabizi shehe ko Kagame nawe ubwo azapfa kandi atazashobora kwishyira mu mwuka umuzura ariko akavuga ati Imana yadukoreye igitangaza duha umuntu usubiza imyuka mu mirambo reka nsubire ku by'ubwami Kagame ntimugire ngo biriya bintu bari abantu no kubyikoresha muzabibona birumvikana ko ari byifuzo ariko procedure iraza gutangira yatangiye gushandikisha abana be bose bashyira mu nzego zitandukanye umukobwa muri ma communication za presidence umuhungu mu bintu by'ubucuruzi n'abandi nabo ariko aragenda bazamuka bakura ibintu byo umuntu wese wakavuze oya ubu ntagihari bose nabo ngababwira ati cyane nacyo bimbwiye ngifunze mwese gafunga nubwo ntacyo mumaze ntagomba keneye murahari gusa kubera ko muhari ariko kubera ko mbishaka ariko ntacyo mumariye mwanjije imwe kandi nibyo kuko bose nyine ibyo batozwa n'ibyo ngibyo bajya kuvuga gihe kimbaza n'abahezo nkotanyi iyo zigeze ku itariki ya kane Nyakanga bakadefira intwari zitangiye igihugu zacitse amaguru kubera ngo zarutangiye ubuzima batangiye ubuzima Kagame ntabwo warutangiye Rwanda none
abo ngabo nibo bavuga bati wakoze kungira icyizere nyakubaho. Yes, ariko ikikujyanye hariya si ukudefenda constitution, ni igihugu, n'ubusugire bw'igihugu. Ni igihe ubona abantu bapfa barenganwa, nta kintu mushobora kubivugaho. Bamwe muri mwebwe ari bene wanyu, ari bakuru wanyu, ari barumuna banyu, kavuga ngo mwatsinze intambara, ngo mwarwana igihugu, mwaratsinze, mwatsinze se gukora iki? Ibintu biteye akababaro kenshi cyane, ariko bigatera n'ikibazo cyo gutekereza hazaza ha u Rwanda mu rubyiruko. Nkuko mwabyiyumviye, umuntu aza agafata urubyiruko rwose ko bagiye kubakoresha iyoza bwonko, bakarubwira ibyo bashaka, ubu ni bashaka ko bazasigara bendorosa kandidatire y'ubwami. Nibyo koko, kandi koko ntabwo nshaka gufata credit y'ibi bintu. Abangiye bakoze isesengura mu tuganira, baravuze ati reba ingendo Kagame amaze gukorera mu bihugu by'Abarabu, Morocco, Arab World, hose nihasigaye yibanda. Yaraharebye asanga uburyo abami babayeho n'abaprince, aravuga ati reka ubundi bwo buzima. Icya mbere cy'aba ntabwo batekereza ngo nzasobanura gute kuvaho cyangwa se manda yanjye cyangwa se ukuntu nzahindura constitution. Nihame uguma protokole yabo ntanahihuriye n'iya perezida. Ni nziza cyane, kandi noneho bararyama bagasinzira bavuga bati umunsi nananiwe, dore uzansimbura n'uyu, nigihe nzaba ngenda ku kirenge nako ku kibando. Niho yavanye iriya ide. Bakongera bakavuga batari kureba noneho, ubu ndavuga abasesenguzi bati reba noneho uburyo anyaga, ati nibyo abami bakoraga kera. Bakavuga ati nkwambuye iki, nkwambuye iki, nkwambuye iki, ntankurikize. Nk'ukunyaga inzu agatwara amafaranga kuri banki, agatwara abantu n'abari hanze hose, akababwira ati mushyiramo agaciro, mushyiramo ishema, kandi bakumva stupid, bakumva bakayatanga ngo ishema ryacu, ngo no gufunguza no kujya gufunguza ngo no kuburanira Karenzi Karake ngo na n'ibindi bitandukanye babeshya ngo agaciro. Mubizi neza ko ari amanyanga, mubizi neza ko ayo mafaranga atari nahajya, mukayatanga muri hanze. Yes, kubera ko Kagame ari umwami ngo aranyaga, kandi ibintu byose ngo ibintu byose ni iby'umwami, cyashaka cyose arakibona. Nibwo buryo atwara amazu y'abantu, nibwo buryo atwara business z'abantu. Ibi rero arabikora akoresheje itegeko. None hari harashaka ku instituting ubwami ezajya nyaga nta umuhagaze hejuru. Of course, ntabwo it's not going to happen, ntabwo bizabaho, ntabwo bizabaho. Kagame ntabwo azaba umwami, ariko niyo nzira. Kandi kugira ngo bitabaho byo ubwabyo byonyine, nuko hari impinduka zishobora kubaho mu Banyarwanda no mitekereze y'Abanyarwanda. Ngirente Kazura, abo bose bakamenya yuko nta kintu bazakora kidasanzwe kizatuma Kagame abarebera izuba, kuko nta kindi, ntabwo bazavuga ngo twebwe turi shyashya, turi abatoni cyane kuruta uko abatubanjirize bari abatoni. Ari abo ngabo ba Joel Mutabazi, ari abo ba Byabagamba, ari ba Rusagara muri MINADEF, ari ba Ndahiro Emmanuel. Harya ngo muratekereza ko impinduka za Kagame zishoboka? Impinduka ni twege tugomba kuzikora. Kagame ntashobora guhinduka. Murekereri umuteto wabo muremyi n'umuhungu we bavuga ngo muri COVID, ngo koko ngo abantu bakabikwate bitari muri COVID se ahubwo. Nibura ko mwebwe muvuga ngo COVID, hari abandi batwawe banyazwe izuba riva, nta COVID, nta justification nimwe, batanagiye noneho no kwambura abantu ngo babimengwize batangize chèque sans provision, atari ukuvuga ngo noneho ngo bananiwe kwishyura abakozi, atari ukuvuga ngo hari urwitwazo urwo rwose ruhari ngo COVID. Nicyo cyisha Abanyarwanda kudasobanukirwa n'urubari hejuru.
bakunzi baraditeme hari abantu badusabye indirimbo twakinnye mu kiganiro kigihe niki ejo bundi kwa kabiri bari benshi ne nabwiye ko yenda twari kuzazikina muri kya gihe nubundi ho turaho turategura izindi zizashobora kuza muri kiganiro ariko noneho deka ubusabe bwanyu mwubahirize mbere yuko mvuga iriya nkuru ya Minembwe turibuze gusorezaho deka ubusabe bwanyu mwubahirize mbonereho no gukomeza kwangurira abantu bamwe gutanga ibitekerezo byabo ntabwo bigoye nk'uko mwabikora kuva nake no gukanda rimwe basha gutanga ibitekerezo byanyu ndayambaha ijambo noneho namwe mugakora contribution mu biganiro byacu kanda rimwe kuri telefone yawe bakurikiye kuri telefone ushaka gutanga ibitekerezo ntukaniganwe ijambo uzanigwe n'uri bwiye reka rero twumve iyi ndirimbo nk'uko mwayidusabye noneho ubwo tuzabazinira n'izindi z'iki kiganiro ariko kuri ubu reka twubahirize ibyo mwadusabye Yeah.
mukayisubiramo uko mubishaka ubwo nukujya mujya kuri radio iteme YouTube noneho mukazajya muyisubiramo rwose uko mushaka. Reka rero tugaruke mu kiganiro ku nkuru nari nabasezeraniye yo muri Minembwe, aho uyu munsi abanyamurenge bavuga ko bagize akanyamuneza kuko inka zabo zimwe muzari za nyazwe nazo zagarutse bazigaruye nyuma yuko habaye igitero kitarageragezwa nako kigikomeza kutavugwaho rumwe kubateye icyo gitero, ariko bamwe bakavuga ko ari igitero cy'amakanika, abandi bati ni ndavuga twirwaneho, abandi bakavuga ko ari ubufatanye bwa bombi noneho ngo bakafata iminyago nako yari iminyago ya Mayimayi, baje rero kuyibambura nyuma yuko Mayimayi ngo yari yatwaye izo nka zabo. Ababikurikirana hafi ariko bakavuga ko birenze kuba Mayimayi bagomba kwirebera mu ndorerwamo zitandukanye, kubera yuko ngo Mayimayi zambitswe uniforme ariko ntibavuge ababambitse uniforme. Murabyibuka ko mu byumweru nka bitatu bishize bavuga ko abantu bari bavuga n'ururimi rw'ikinyarwanda aho bagaragaye bazamuka muri iyo misozi ya Minembwe. Uyu munsi rero intambara yabaye yamaze igihe kinini, bavuga ko nayo abo ba Mayimayi batasobanutse bambuwe iyo minyago ibyo bari baranyaze zirimo inka z'abanyamurenge. Impamvu y'inkuru ari yo kwitondera ndetse tuzanakomeza kugarukaho nuko twababwiye hari abantu bavugaga ururimi rw'ikinyarwanda bambutse bajya muri ibyo bice bya za Minembwe, ariko nyuma yaho abanyamurenge bakaza kwimvikana kuvuga ubwabo yuko hari abamayimayi bambikwa imyenda ya gisirikare noneho bakajya muri iyo misozi, iminirwano rero ikaba yarubuye ndetse harabaye n'abadeplase benshi cyane nyuma yaho izo ngabo zitaramenyekana zambaye uniforme ariko zitwa Mayimayi, kandi ubusanzwe zidasanzwe zigira Mayimayi zitari zimaze iminsi ziyogoza kariya gace. Amakuru yaho nkuko nababwiye ntabwo tuzabivuga tutaragera ku musozo w'iri perereza twatangiye, ariko abavuga ikinyarwanda barabonetse barumviswe bagiye muri iriya misozi. Hari ibice bitandukanye muri za Hope Plateau, harimo za Red Tabara, harimo za Twirwaneho, Gumino n'ibindi, ariko abo bandi bavugaga ikinyarwanda ndetse rimwe na rimwe bambikwa imyenda y'igisirikare ntibarasobanuka ntibaranamenyekana uwabatumye, ariko hakomeje gututumba umwuka utari mwiza cyane muri ibyo bice, kandi tuzakomeza kubigarukaho. Abifitemo inyungu rero namwe murabazi ntabwo ari ubwa mbere hariya Kagame yabamaze kuhakora za operasiyo zitandukanye, niyo mpamvu turiho tubikurikirana n'amatsiko menshi cyane tukazaba tubagezaho amakuru nyayo mu minsi itari ya kera, kuko imirwano ihora buri munsi kandi bamwe muri bo ntibazabura no gufatwa.
itangazo rigufi ribararikira ikiganiro tuganire kuri uyu wa 18 ukwezi kwa 7 2020 ku itariki ya 18 Nyakanga 2020 ni ikiganiro rero mutegurirwa kandi mukagezwaho na Madame Mehance Kayijuka ndetse na Ashire Kamana. Kuri umwanya rero nkaba ndi kumwe na Mehance Kayijuka kugira ngo atubwire icyo baduhishiye kuri uwo munsi ikiganiro cy'ejo bundi umusibejo kikazaba kiri ku isaha ya 11 za nimugoroba kwa gatandatu 11 za nimugoroba. Emerance rero ikaze muri iki kiganiro ko muri studio za Radio Iteme kugira ngo uturarikire ikiganiro cy'ejo bundi ku itariki 18. Urakoze cyane Jean Paul, uranyumva? Ndakumva neza. Urakoze cyane kumpaye aka kanya ko kubwira abakunzi ba tuganire ikiganiro cyacu cy'ejo bundi samedi cyangwa se ku isabato 11. Kandi ndabanza kubiseguraho kuko ndabizi ko ubushize ku cyumweru gishize tutabonetse, twagize akabazo muri famiye bituma tutashobora kuboneka, ariko nkaba mbafitiye inkuru nziza ko iki cyumweru kije tubafitiye ikiganiro kiryoshye cyane. Ikiganiro tuzaba turi kumwe n'umudamu abantu benshi bazi bamaze kumenya cyane, witwa Mimi Kagabo cyangwa se Mireille Kagabo. Uyu mudamu akaba yaramenyekanye cyane kubera yuko ari muri ba bantu bataryamira ijambo. Ntabwo ari we wenyine, tuzaba dufite n'undi mudamu wigeze kutuganirira witwa Vani Gusenga. Rero akaba yarigeze kutuganirira mu kiganiro twigeze kugira cyaryoheye abantu benshi cyane, ikiganiro ku buringanire feminisme. Muribuka ko yatugejejeho ibiganiro ibitekerezo byiza cyane kandi biryoshye. Tukaba dufite amahirwe rero yo kuzaba turi kumwe na Vani Gusenga, we na Mireille Kagabo. Ntimuzacikwe umutwe w'ikiganiro Mireille Kagabo yifuje ko tuganiraho uravuga ngo kumira bunguri icyo ubwiwe udashishoje ni icyaha nk'ibindi byose, kandi gukeka niko kubeshya. Nkaba ngira ngo rwose muza abantu batwumva bazabe bari bateze amatwi kuko ikiganiro kizaba kiryoshye cyane. Urakoze kandi kumpa aka kanya ko kubwira abakunzi bacu. Urakoze cyane wowe Emerance. Ubwo rero tuza gutegereza turi benshi kandi turizera koko nk'uko umaze kubiturarikira ko ikiganiro cyanyu kizaba ari ikiganiro cyiza cyangwa ikiganiro cyacu. Ubwo rero tuzaba tuhari nkuko niyo ngoma, ni ku itariki ya 18 Nyakanga 2020 ku isaha ya 11 za nimugoroba. Umunsi ni kuwa gatandatu, ni ukuvuga ngo umusibo ejo. Icyo kiganiro rero nibwo kizacaho. Ugire rero ibihe byiza Emerance, ubwo tuzahura muri icyo kiganiro. Ya merci beaucoup, urakoze cyane Jean Paul. Nshuti z'ibiganiro byacu, rero ikiganiro cyacu cyo kuri uyu mugoroba tugisoreje ahangaha. Nongere mbashimire mwese mukomeza kuduha amakuru, abari mu gihugu imbere, ari n'abari mu Rikongo. Mbibutse nimero ya telefone mushobora kutwandikiraho mushaka kuduha amakuru mwibanga ni 508-335-871. Noneho amakuru nkaya tukazajya tuyatangaza kugira ngo abanyarwanda bakorerwe ubuvugizi, namwe wazaba ari umusanzu wanyu kandi n'ubusanzwe musanzwe mubikora, ariko turakomeza gukangurira n'abandi bose kuzajya babikora. Mwari kumwe nanjye Jean Paul muri ikiganiro, mbasezeyeho kandi mbifurije umugoroba mwiza, murare aharyana.
kabonari kamara ninde wakwirenga gizabo bangana nindu bona mahari hari inzira nyayo Yeah.